menshi hari amagambo menshi basumikiraga mbona tuzima nzaririmba kuko hari impamvu ituma ndirimba kuko hari impamvu ituma ndirimba nzaririmba kuko hari impamvu ituma ndirimba. Haleluya haleluya, Imana ishimwe kandi yabwicubero. Umuririmbyi ati hari impamvu ituma turirimba, hari impamvu nawe utuma uzamura amashimwe. Imana yabanye nawe mu ruhande rwawe, Imana yarakurwaniriye wahuye n'intambara n'ibibazo, uhura n'abakurwanya ariko Imana iba mu ruhande rwawe. Wahuye n'uburwayi, Imana irakomeza ikuba hafi, yaragukijije. Wabaye ndetse n'ahantu utagira aho kuba aho kurara, ariko Uwiteka arahaguha. kandi nizeye ko n'iby'Imana itarakora n'ibindi zabikora, kuko Uwiteka umwe Imana ngira ingabo ni Imana idukunda, kandi twitaho uko bwije nuko bukeye. Tuyikunda ngo reka tuyikunde kuko yabanje kudukunda, yohereza Kristo Yesu akaza kunshungura, akaza kuducungura, akaza kugucungura ngewe nawe ubwo twari turushye tugendera mu byaha binyuranye, ariko Uwiteka araza aradusanga, araduhumuriza, twejesha amaraso ya Kristo Yesu. Imana ishimwe kandi habwe icyubahiro. Bakundwa rero ndabakunda kandi ndabishimira, nongeye gushimira Imana ko nongeye kubona uyu mwanya wo kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana. Bana nanjye muri uyu mwanya ndagushimira ko kwitanga ugakomeza gukurikira ubutumwa. Nizeye ko Uwiteka azagira icyo akumarira, kandi Uwiteka azagenda ahindura ubuzima bwawe. Imana ishimwe kandi habwe icyubahiro. Hamwe n'ibyo rero uyu munsi turasoza iki cyigisho kivuga ngo imico y'Imana, cyangwa Imana iteye ite, Imana imeze ite. Ese ujya umenya uko iteye? Ujya wibaza ibyo bibazo? Ndahamya ko mu byigisho bitambutse byose washoboye kubona ibisubizo mu bibazo wibazaga, kandi wumva ugishidikanya cyangwa ari utasobanukiwe, watwandikira kuri izo nimero njya ntanga ahangaha, arizo ziba kuri WhatsApp, cyangwa ukampamagara tukabasha kuvugana. Imana iguha umugisha. Reka rero dusenge mbere yuko dukomeza. Urakoze Data, urakoze kubw'uburinzi bwawe bukomeye, urakoze kutwitaho kandi ukatugira neza. Data, ntabwo ari uko dukiranuka, si nuko tuba twakoze ibinezeza, ariko kubwo gukiranuka kwawe, ibibazo zawe uraturinda, ukatwitaho, ukaturwanira, ukaduha ibyo dukeneye byose muri ubuzima. Urakoze Yesu, ngo ni wowe uvubira imvura ababi n'abeza. Komeza rero wigaragaze. Iki cyigisho rero ngwino ukigaragaremo, ufashe buri wese ugiye kucyumva. Nanjye Uwiteka umpa ubwenge. Data, ndakwingize kugira ngo nyoboreshe imbaraga z'ubwiza bwawe mu izina rya Yesu. Nirukanye Satani, abazimu bose bashe mu izina rya Yesu. Abahaguruka kurwanya iyi porogaramu bose kurwaho mu izina rya Kristo Yesu. Data, reka benshi bumva iki cyigisho kizabageze ku rwego bakwiye kugeraho uko bishaka n'uko bishima. Reka imbaraga zawe arizo ziyobora. Urakoze Yesu kuko ubyumvishe kandi ubikoze. Amen. Imana ishimwe kandi habwe icyubahiro. Bakundwa ndabakunda. Reka rero dukomeze iyi gahunda y'uyu munsi. Gahunda twasubikiye ahantu bavuga, twabonye ingingo zigera kuri enye zigaragaza uko Imana iteye, imico y'Imana. Twagarukiye ku byo bita kwera no gukiranuka. Hari aho twabonye Imana ko ari umwuka, turongera tubona ko Imana ari urukundo, tubona ko Imana ari umucyo, turongera tubona ko Imana irera kandi irakiranuka. Ari byo birashaka ko nawe, jewe nawe, abitorero tumera nkawe, natwe tukakiranuka, tukaba abera, tukagendera mu mucyo, tugakora ibinyuze mu mucyo, kandi tukagira urukundo, tugakundana kuko Uwiteka nawe yadukunze, kandi akadukunda ntacyo arebyeho, kuko yaturemeye imirimo myiza muri Kristo Yesu. Kandi tukaba abanyamwuka, tukambara imbaraga z'umwuka wera. Imana ishimwe kandi habwe icyubahiro. Uyu munsi rero tugiye kureba ahavuga ngo uburyo bw'iyo miterere y'imico y'Imana, niyo tugiye kora tureba ingero. Imana ishimwe kandi habwe icyubahiro. Kandi ntangiye nsuhuza abantu benshi bankurikirana hirya no hino, mbashimira kwitanga, mbashimira gukomeza gukurikira iri jambo, mbashimira yuko bakomeje kumba hafi, kuko ntabafite ntabwo byashoboka, ntacyo naba nkora. Ariko njya nsaba Uwiteka Imana ngo azajye abuzuza urukundo, azajye kandi abaha kuramba, abagire neza, abarinde, abakomeze, abarwaniriye mu ntambara muhura nazo mu buzima bwa buri munsi. Imana ishimwe.
hamwe n'ibyo rero turatanga urugero Imana mu kwigaragaza kwayo kugenda yigaragariza abantu mu muco w'urukundo aribyo twakwita hedesi cyangwa agape. Imana ishimwe kandi habwa icyubahiro. Urukundo ruyihata gusanga umuntu, urukundo rw'Imana rusanga umuntu yararushye, yararemerewe, yari mu byaha, yari umusinzi, yari umusambanyi, Imana ikamuhindura. Urwo n'urukundo rukomeye cyane. Abantu benshi, abavandimwe, inshuti, iyo ufite inshuti ukabona zitangiye gutandukira, zitangiye gukora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka, abenshi baratereranwa. Hari na benshi batereranwa n'imiryango yabo, ariko Imana iragusanga. Imana igusanga aho biba bikomeye. Ndetse iyo ntacyo ufite ukora, ntacyo wigezaho cyangwa nta mpinduka zo mu buzima bwawe, hari igihe imiryango igutererana, ariko urukundo rw'Imana ruraza ruko rugusanga. Imana ikagusaka kubw'urukundo rwayo, Imana ikaza ikagushaka kubwo kugukunda. Imana ishimwe kandi habwa icyubahiro. Gushaka umuntu, urukundo rurimo ineza cyangwa urukumbuzi. Imana igidukumbura, igakumbura abana bayo, igakumbura kubana nayo, igakumbura guterana nabo. Igihe abantu bateranye bari hamwe, umwe cyangwa batatu, baririmba ndetse bavuga izina ry'Uwiteka, Imana iraza ikabana nabo, igaterana nabo kandi ikababera igisubizo. Imana ishimwe. Reka twifashishije Bibiliya turebe Itangiriro ibice bitatu, igitabo cy'Itangiriro ibice bitatu, Itangiriro ibice bitatu, turebe ku murongo wa 8. Haravuga ngo hati: aha ni ahantu hamwe Imana ihana inzoka na Adamu na Eva. Bumva imirindi y'Uwiteka, Imana igendagenda muri ya ngobyi mu mafu ya nimunsi. Wa mugabo n'umugore we bihisha hagati y'ibiti byo muri iyo ngobyi, amaso y'Uwiteka Imana. Imana itugire neza. Adamu na Eva bamaze gucumura, bagerageje kwihisha Imana, ariko Imana imaze kumenya ko bacumuye ntabwo yabatereranye, yarabasanze irabashakashaka. Nguko uko Imana natwe yadushatse ubwo twe tumaze kwicumura, ubwo natwe twari mu byaha, tugendera mu byaha uko bwije n'uko bukeye, ariko Uwiteka ntiyadutereranye. Birashoboka ko nawe koko wagiye ugendera muri byinshi binyuranye, wari umusinzi, wari umusambanyi, wari umujura, wari umuriganya, ndetse wakoze ibyaha birenze, ariko Imana irazira gusanga ikwereka ubwiza bwayo. Ntabwo yigeze iguterane ngo igucireho iteka nk'uko abantu be baraguciriyeho iteka. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ibyo byose rero yabikoreye urukundo rwayo. Yasanze Adamu na Eva, irongera irabigarurira, ishyiraho gucungurwa kwabo. Imana ishimwe kandi habwa icyubahiro. Ntabwo rero yigeze iduterana kubw'urukundo rwayo. Imana ishimwe kandi habwa icyubahiro. Muvandimwe, reka twongere turebe icyo Imigani umurongo wa 8, igice cya 8 umurongo wa 31 havuga. Ubwo turi kureba iby'urukundo rw'Imana, igice 8, ibice 8 umurongo wa 31 haravuga ngo, dusome mu izina rya Yesu ngo: nkishimira mu isi yayo yaremwe guturwamo, kandi ibinezeza byanjye byari ukubana n'abantu. Imana ishimwe. Imana yishimira kubana nawe, Imana yishimira kugendana nawe, Imana yishimira kubaho aho ugiye hose, mu nzira, mu kazi, mu rugo, aho wirirwa, aho ucuruza, aho uri ukanika imodoka, icyo waba ukora cyose, waba uri mu mpera y'isi, aho uri hose, Uwiteka Imana yishimira kugendana nawe kuko uri ikiremwa cye. Imana ishimwe kandi habwa icyubahiro. Nshuti muvandimwe, ntugire ngo Imana yaragutereranye, irakuzi kandi iragusobanukiwe. Uyu munsi numva ijwi ryayo ntiwinangire umutima. Imana ishimwe kandi habwa icyubahiro. Imana yashimye kubana n'ubwoko bwayo kubwo kubakunda. Imana yarakunze abantu, yaragukunze, niyo mpamvu idashobora kugutererana ngo ijye kure yawe. Ntibishoboka, kuko igiye kure yawe Satani yakumira bunguri. Abanzi b'Imana cyangwa bakurwanya bahaguruka bakakurwanya kandi bakakunesha, niyo mpamvu bitashoboka. Bararoga bigafata ubusa, barabitega tukabisimbuka, kuko tuba turi kumwe n'Imana. Iyo uvuye mu nzu ugahamagara Uwiteka, Imana araza akabana nawe. Bararoga ubwo burozi waburiye kenshi, ariko ntacyo bwagutwaye kubw'urukundo rw'Imana, kuko Imana yagiye ikurutsa. Imana ishimwe kandi habwa icyubahiro. Barakwanze bagashaka ukwica ngo bakugambanire, ariko Uwiteka akagukiza. Bagiye bacukura urwobo ngo urugwemo, ariko Uwiteka akagusanga kubw'urukundo rwe. Haleluya. Imana ishimwe kandi habwa icyubahiro. Reka turebe Matayo igice cya 11 umurongo wa 28. Hano abantu benshi hano barahazi. Matayo 11 umurongo
wa 28 reka tuhasome mu izina rya Yesu. Aravuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura. Mwese abarushye n'abaremerewe musange ndabaruhura. Wo ni Kristo bivuga. Haleluya. Zana imitwaro yawe Yesu akuruhure. Zana imitwaro yawe yose Uwiteka Imana ayikorere. Kuki ukomeza kwikorera imizigo yawe? Takira Uwiteka, senga, wegera Imana, uyibwire ibibazo urimo, uyibwire intambara irimo. Kubw'urukundo rwayo irahindura byinshi. Imana ishimwe kandi habwa icyubahiro. Ubu natinze ku rukundo rw'Imana, nibishoboka Uwiteka akanshoboza tuzongera tuganire kubw'imbabazi zayo n'urukundo rwayo byimbitse, kuko urukundo rwayo rurenze urwo uwo muvindimwe yagira, rurenze urwo umugore wawe yagira, rurenze urwo umugabo wawe yagira, rurenze urwo abana bawe bagira. Uwiteka Imana afite urukundo rurenze ukwemera. Igihe abantu bakwanze we nta gutererana, arakomeza akaba hafi, akabana nawe ukuri ukumeze, intambara uhura nazo akaba ari kumwe nazo akazikurwanirira. Imana ishimwe kandi yagicyubahiro. Muvandimwe, reka rero turebe, tumaze kubona yuko ngo kubw'urukundo rwayo agwamagarira kuzana iyo mitwaro. Ano umuntu uwo ari we wese, ndavuga nkawe, iyo uhuye n'Imana wambaye urukundo, nukuvuga ngo umuntu we afite urwo rukundo abatoye umugisha musa, abahuye n'icyo Bibiliya yita Makarios, bishaka kuvuga amahirwe. Ni ukuvuga iyo uri umunyarukundo ugahura n'Uwiteka Imana ufite urukundo, Imana irabyishimira cyane, ukaba icyo gihe wongererwa imigisha. Imana ishimwe kandi yaby'icyubahiro. Ndatanga urugero, hari tubundi buryo Imana ishobora kwigaragariza abantu. Ese Imana yaba ikwigaragariza, ariko bwo bukaba gake cyane. Ni ukuvuga ko ari igihe Imana ntabwo ikunze kwihishurira abantu muri icyo gihe. Icyo gihe Imana iba yambaye kwera no gukiranuka. Iyo yambaye kwera no gukiranuka ntabwo ipfa kwihishurira abantu. Ibyo byombi birajyana. Muri ubwo buryo rero Imana iri muri kamere yayo cyangwa originalite yayo, cyangwa mu miterere ya Imana ya, nukuvuga natural, his natural, muri nature yayo. Imana ishimwe. Icyo gihe yambaye kwera ikabikenyeza umushumi w'izahabu, iba iteye ubwoba. Nukuvuga ngo ari Imana ikaze ikomeye, irindwa mubi. Ntabwo yapfa kuza ngo yihishure umuntu ayireba amaso ku maso, ntabwo bishoboka. Nukuvuga ntishobora guhangarwa kuvugana n'uwari wese, kuko iba igoswe n'ibintu biteye ubwoba kandi bikomeye, cyangwa iherekejwe cyangwa iri kumwe n'ibiremwa bidasanzwe. Muri byo harimo nk'imiyaga, umuyaga ukaza ufite imbaraga. Twayibonye ubwo Imana yerekana yazaga kwihishurira Eliya, cyangwa akaza imiyaga ya serwakira, imirabyo se, inkuba, imishyitsi cyangwa imitingito n'ibindi. Imana ishimwe kandi yaby'icyubahiro. Kabona Imana cyangwa guhura nayo iri muri uwo mucyo cyangwa muri iyo kamere yayo y'urukundo ntibyoroshye, kandi sibyo kwifuzwa guhura nayo, kuko bitera ubwoba ndetse bishobora no kuzanira benshi urupfu. Imana muhuye iri muri iyo kamere yayo no gupfa wapfa. Reka turebe icyo mu rwandiko Yesaya ibice 6 umurongo wa 1 n'uwa 2. Reka turebe icyo Bibiliya itubwira. Yesaya ibice 6 umurongo wa 1. Reka dusome mu izina rya Yesu. Yesaya igice cya 6 umurongo wa 1 n'uwa 2 niwo dusoma wonyine. Reka dusome mu izina rya Yesu. Imana yiyereka Yesaya, iramweza kandi iramutuma. Icyo gihe Imana yishaka kugutuma irabanza ikakweza kandi ikagutunganya, ukagenda wejejwe kandi nta byaha ufite, nta kizinga, kugira ngo uzabone uko wigisha abandi ibyo gutumye. Ibizi neza yuko uragenda, kandi iryo jambo rikagenda iriherekeje, rifite imbaraga, riri kumwe n'Imana, kandi ribugira icyo rikora. Imana ishimwe kandi yaby'icyubahiro. Haravuga ngo Yesaya igice cya 6, Yesaya umurongo wa 1 n'uwa 2. Haravuga ngo umutwe w'amagambo aravuga ngo Imana yiyereka Yesaya, iramweza iramutuma. Mu mwaka umwami Hezekiya yatanzemo, nabonye umwami Imana yicaye ku ntebe y'ubwami ndende yishyizwe hejuru, igishura cyayo gikurura urusengero.
kabiri, abaserafi bari bahagaze hejuru yayo, umuserafi wese afite amababa 6, abiri yayatwikirizaga mu maso he, kandi abiri yayatwikirizaga yego mu maso he, yandi abiri yayatwikirizaga ibirenge bye, ayandi abiri yayagurukishaga. Imana ishimwe kandi yabwikiwe. Urumva ko Imana igena n'abaserafi n'abakerubi, n'abaserafi bashinzwe kuyiba hafi, kuyirinda, n'abasirikare n'abakomando bakaze, nuvuga ngo bayitwikira mu maso ye ntiwabasha kuyireba. Imana itugire neza kandi ihabwa icyubahiro. Reka turebe kuva ibice 19 umurongo, iyo turebye kuva ibice 19 umurongo wa 15, atubona ubwo Imana yabwiye Mose ngo Abisirayeli baze bayirebe bayisange, ko bari bayitake bavuga batari kuwe Mose, bagiye impaka nawe bati uzajya urugenda ujye gureba iyo Mana, twebwe nawe waduhaye wayibwiye natwe tukajya guhura nayo. Imana irabwiye tumanze mwiyeze mwitunganye, ati kuko ntako wajya kureba Uwiteka utiyejeje. Abisirayeli icyo gihe baryayeje bariyeza, ariko biranga, akubuntu karanga, ntabwo bigeze babona Imana, kubera ko yaje ifite igitinyiro gikaze, iza ari Imana iteye ubwoba, ntabwo ari Imana ikinishwa. Abisirayeli bahise icyo gihe bataka, batangiye kumva ibishyitsi, inkuba, ibiki bikubita, hari imitingito ikaze. Icyo gihe bahise bashya ubwoba, barataka bati Mose rwose tubwire, ntabwo dushobora kwireba iyo Mana. Ndashaka kugira ngo ubwire rero nawe, niba ushaka kubona Imana, bisaba ko weza ukitunganya, bisaba ko ureka icyaha n'igisa nacyo, bisaba ko wambara imbaraga z'Imana, bisaba ko usaba amaraso ya Kristo Yesu akakweza akagutunganya, akakuraho ibyaha byose, kugira ngo ubashe kubona Imana. Imana ishimwe kandi yabwikiwe. Dore komanga ku rugi rw'Imana, ushaka kuyireba kandi urayibona. Uyu munsi wa none niwumva ijwi ry'Uwiteka Imana ntiwinangire umutima nshuti. Imana ishimwe. Reka rero dukomeze icyanditswe cyera nkuko byanditswe byera kibivuga. Kwera, reka turebe icyo ibyahishuwe igice cya mbere umurongo wa 12 habivuga. Igice ibyahishuwe igice cya mbere, ibyahishuwe, turebe igice cya mbere, ibyahishuwe Yohana, ibyahishuwe Yohana igice cya mbere, reka turebe umurongo wa 12 tugeze 17, dusome mu izina rya Yesu. Ibyashuwe Yohana igice cya mbere umurongo wa 17, reka dusome mu izina rya Yesu. Aravuga ngo mubonye nsyo nikubita imbere nk'upfuye, anshyiraho ukuboko kw'iburyo arambwira ati witinya, ndi uwa mbere kandi ndi uw'imperuka. Haleluya. 18 ngo kandi ndi uhoraho. Amina. Icyakora nari narapfuye, ariko none dore mpora iteka ryose, kandi mfite imfunguzo z'urupfu n'ikuzimu. Amina. Yesu Kristo yabonekeye Yohana akimubona ngo amera nk'uwapfuye, kuko uyu mubiri udakiranuka ntiwashobora kureba Imana. Ariko Yesu yakoze kuri Yohana, aramubwira ati ninjye gukiranuka, amukora hati kanguka, ninjye uhoraho, nene narapfuye ariko narazutse, ndahari, ndi muzima, ndagutumye. Imana ishimwe kandi habwa icyubahiro. Nayo irasaba ko kuba warapfuye, gupfa nuko uba uri mu byaha, ariko uyu munsi niwumva ijwi ry'Uwiteka Imana, fata icyemezo uhindukire. Imana iragusanga kandi urabona urukundo rwayo. Zina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Nshuti bakundwa rero, kwera no gukiranuka by'Imana nibyo twakwita kadoshi na sadik, ni umuco ndahinyuzwa werekana cyangwa werura ukuri kose kw'Imana. Imana ishimwe kandi yabwikiwe. Kadoshi na sadik, Imana ibihishura gute cya gihe ki? Uyu muco wa kamere y'Imana ntukunze kuwigaragazamo cyangwa kuyishuriramo abantu, ahubwo ibyanditswe byera bikunze kwerekana yuko uriya muco Imana ibihishuriramo abantu iyo hari ikibazo cy'impaka zavutse zo mu rwego rwo kuyijyaho impaka. Bamwe batise Imana ni iki, abandi batise kuki ari amadini menshi, abenshi bajya impaka nk'uko. Iyo rero abantu bagiye impaka n'Imana yigaragariza, kenshi rero niho yibasha kwishura, cyangwa igihe abantu bayishidikanyaho ndetse no
kurwanya gahunda yayo cyangwa umurimo wayo. Turebye ibyanditswe byera ibyakozwe n'intumwa igice 17 umurongo wa 31, reka twumve icyo atubwira kuri izi byakozwe n'intumwa, byakozwe mu bice 17, ibyakozwe n'intumwa ibice 17, byakozwe n'intumwa ibice 17, ibice 17, byakozwe n'intumwa ibice, byakozwe n'intumwa reka ture 17 umurongo wa 31 wonyine. Haravuga ngo kuko yashyizeho umunsi wo guciraho urubanza rw'ukuri rw'abari mu isi bose, izarucisha umuntu yatoranije, kandi ibyo yabihamirije abantu bose ubwo yamuzuye. Nta wundi uzacira abantu urubanza, ni Kristo Yesu. Niwe yashyizeho ko azi uzacira abantu imanza ku munsi w'amateka. Niwe uzakubaza ibyo wakoze, niwe azakubaza itaranto yaguhaye icyo wayikojeje. Imana igusange kandi ikugirire neza. Niho urubanza nyakuri ruzaba. Naho tukiri mu isi tuba dufashe intambara, tuba dufishije mu ntambara. Hariho n'igihe umuntu akora icyaha ntibigire icyo bimutwara, ariko kenshi ingaruka z'icyaha ntizibura. Imana igusange, umucyo wayo uguhishurire kugira ngo ubashe kumenya icyo ukwiriye gukora. Haleluya, haleluya. Hamwe n'ibyo rero, ku birebana n'Imana, ukwiri cyangwa imiterere yayo ariyo cyangwa umuco wayo, dushobora kumenyaho bike gusa. Imana ishimwe. Bibiliya itubwiraho bike, ariko kenshi Imana niyo isanga umuntu ikamuhishurira. Nanjye birashoboye kubimpishuriraho agace gatoya. Birashoboka ko umwuka w'Imana nawe ndagusaba kugira ngo umusabe n'abaguhishurire umenye byinshi kurushaho. Imana ishimwe. Gusa ibi nabyo dushobora kubikesha Bibiliya, ijambo ryayo, ijambo ry'Imana, ijambo Imana yandikishije. Rimwe na rimwe dushobora kumenya umuco w'Imana twifashishije mu byo yaremye, mu buryo umwana ikoresheje umwana wayo uko yamuhishuriye cyangwa uko yamwihishuriye. Abaroma igice cya mbere umurongo wa 14 kugeza 20, cyangwa Yohana 5 igice cya 5 umurongo wa 39, cyangwa Yohana igice cya 14 umurongo w'9. Ukuzura k'umuco w'ubumana hamwe n'ibiwugize. Imana ishimwe kandi habwa icyubahiro. Ukuzura k'umuco w'ubumana hamwe n'ibiwugize byose birashoboka kugerwaho cyangwa bikamenyekana. Ibyo byose ariko ntibipfa gushobokera umuntu uri mu mubiri. Bisaba kuba uri umuntu uyoborwa n'umwuka w'Imana, niho ubasha kumenya byinshi ukabishurirwa neza. Ahubwo ndetse mu buzima bwacu tugenda dushakisha kumenya Imana dushingiye ku byo tuzi cyangwa se ibitugize, ndetse natwe no mu mibereho yacu ya buri munsi. Batanga urugero, niba mu bantu harimo umuntu mwiza, dushobora kuvuga ngo nk'uyu muntu asa n'Imana, arakora nk'iby'Imana. Ibyo niko abantu bamera. Ariko twibuke ko umuco cyangwa ingeso nziza za kimuntu ari nto, kandi ko ntaho zihurira n'iz'Uwiteka Imana, kuko izacu abantu rimwe na rimwe ziba zarononwe n'ibyaha. Kuko umuntu ashobora kuba ingeso nziza, ushobora kuba ingeso nziza ukaba ndetse ufite urukundo witanga, ariko wagera hirya ukajya mu busambanyi, wagera hirya ukajya mu bujura, wagera hirya ukajya mu bugome bundi buterekeranye bukujyana kure n'Imana. Nyamara wagera mu bantu bavuga gufasha ukaba uwa mbere, bavuga kwitanga ukaba uwa mbere, ariko nyamara nta gakiza wigeze wakira kabarerwa amaraso ya Kristo Yesu. Ariko icyakubera cyiza nuko wasanga umucyo w'Imana akakuba hafi, akaguhindurira ubuzima. Imana ishimwe. Nyamara rero uko biri kose nshuti muvandimwe, Imana igenda yerekana uko iri, yereka umuntu ikoresheje ingero z'ubuzima busanzwe bw'abantu, nubwo zigaragara nk'aho ari nziza. Nuko rero nshuti mukundwa,
nitumara kugeraho tuzambika umubiri mushya w'ubwiza usa n'uwa Kristo, ubwo nibwo tuzamureba kandi tuzamumenya neza kuko tuzamureba uko ari. Imana ishimwe kandi habwe icyubahiro. Ngo ariko nk'uko ibyanditswe bivuga ngo tuzabona ibyo ijisho ritigeze rireba, cyangwa iby'umutima w'umuntu, ngo ariko nk'uko byanditswe ngo ibyo ijisho ritigeze kureba n'ibyo ugutwi kutigeze kumva, ibitarigezwe kwinjira mu mutima w'umuntu, ibyo byose Imana yabiteguriye abakunzi bayo. Biboneka mu Bakorinto ba mbere ibice 2 umurongo w'9. Imana ishimwe kandi habwe icyubahiro. Yesu ko azaza niko natwe tuzasa. Tuzambara undi mubiri utari uyupfa, tuzambara ukuberwa kundi tuzambikwa na Kristo. Ese nawe waba witeguye kuzambikwa undi mubiri utandukanye n'uyu nguyu? Imana igusange uyu munsi wa none kandi ikugire neza. Mbere yuko dusoza, reka tubanze turebe Yohana wa mbere ibice 3 umurongo igice cya 3. Yohana wa mbere igice cya 3. Yohana wa mbere igice cya 3. Turebe Yohana wa mbere igice cya 3. Turasoma, reka turebe ku murongo wa 2 wonyine. Yohana wa mbere ibice 3 umurongo wa 2 wonyine. Dusome mu izina rya Yesu. Ari naho dumicyo avuga ngo bakundwa, ubu turabana b'Imana, ariko uko tuzamera ntikurerekanwa. Icyakora icyo tuzi nuko Yesu niyerekanwa tuzasa nawe, uko tuzamureba uko ari. Haleluya. Yesu tuzamureba uko ari, uko tuzasa ntikurerekanwa, ariko twizeye yuko urukundo rw'Imana ariko ruzatubashisha. Nize nanjye nshuti bakundwa, nyobasha kunkurikira, uri kumvira ijambo, nawe ko uzabona Kristo, wifuza kubona Kristo amaso ku maso. Haleluya. Kandi nawe ugahindurwa, ukavanwa muri iyi si yabaye mbi, iyi si igeze ku musozo, isi y'ibyaha, isi y'ibibazo, isi y'intambara, isi y'indwara zidashira, indwara za buri munsi zidafite ibisobanuro. Akenshi ariko n'abanzi b'Imana bakora izi ndwara, n'abanzi b'Uwiteka Imana bashaka kugira ngo abantu bakora ibyaha bajye kure n'umuremyi, bavuga bati Imana yarananiwe. Ariko nashaka kugira ngo nkubwire nshuti muvandimwe, uko utekereza Imana si kwiri. N'ubu kuba ugihumekana urukundo rwayo, kuba ubasha kugenda bigakunda n'imbabazi zayo, kuba ubasha kugira icyo ukora kandi ukakigeraho n'imbabazi zayo, ntabwo ari uko ari abanzi baba babishatse. Imana ishimwe kandi yabishyuwe. Muvandimwe, Imana ishyiraho iteka rya mbere ryo kurema isi, yakoresheje umwuka wayo hamwe n'ijambo ryayo. Uburyo bwose bw'umwuka w'ubumwe no guhoraho ni bimwe bigize kamere y'Imana. Niyo wenyine nyiri ubutware, akaba n'impamvu y'ubuzima nyakuri. Imana niyo ikubeshejeho. Imana yakoze iki rero mbere yuko irema isi? Ahantu naho tugomba kumva neza tugasobanukirwa. Kubw'urukundo rwa Imana yaremye isi, irema umuntu, irema n'ibintu birimo. Bibiliya itanga igisubizo cyiza, iravuga mbere yo kurema isi Imana yaremye inyenyeri n'abamarayika. Niyo mpamvu yabwiye umwana w'umuntu w'umunyempaka iti, warihe ubwo nashyiragaho urufatiro rw'isi, cyangwa ubwo inyenyeri zo mu ruturuturu zaririmbanaga. Yobu 38 umurongo wa 4 kugeza ku wa 7. Mbere yo kurema isi Imana yari ifitanye ubumwe bw'urukundo rw'iteka n'umwana wayo. Imana yakoresheje Kristo Yesu ibasha kurema ibiriho byose, kuko niwe jambo, niwe yakoresheje mu kurema. Imana ishimwe kandi habwe icyubahiro, kuko iyo wamenye Kristo wamenye byose. Wamenye Imana. Yabwiye Petero ngo igihe cyose gishize turi kumwe niho wamenye. Urabaza ngo twereke data. Imana ishimwe kandi habwe icyubahiro. Wabonye Kristo n'Uwiteka Imana wamubonye.
mbere yo kurema isi Imana yari ifitanye ubumwe bw'urukundo rw'iteka n'umwana wayo mbere y'ibikorwa byayo bya mbere byo kuremwa ku isi. Umwana we yari ubwenge bw'iteka. Imigani igice cya 8 umurongo wa 22 kugeza 23 ni ukuvuga ijambo ryaje kugaragara muri Kristo ubwo yazaga mu isi. Yohana wa mbere urwandiko rwa Yohana igice cya 1 umurongo wa 14. Ni muri urwo rwego rero umwana wayo yagiye yigaragaza kuri se muri uburyo. Yohana igice cya 1 umurongo wa 1 kugeza kuri 2 yari ijambo ry'iteka. Imigani igice cya 8 umurongo wa 22-23 yari ubwenge bw'iteka. Yohana igice cya 17 umurongo wa 24 Yesu Kristo yabaye umukunzi wacu iteka. Yohana 17 umurongo wa 5 yabaye ubwiza bw'iteka. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Mbere yo gushyira imfatiro z'isi, Imana yamenyesheje umwana wayo ko ari we mu kuza akaba n'ugomba gushyira mu bikorwa iby'umugambi w'Imana n'agakiza ku bantu. Umwana niwe mwana w'intama utagira umugayo wamenyekanye mbere yo gushyirwaho kw'ifatiro z'isi. Tubisanga mu rwandiko rwa mbere rwa Petero igice cya 1 umurongo wa 19 n'uwa 21. Kristo ni umuhuza akaba n'ushyira mu bikorwa cyangwa uwuzuza umugambi w'Imana mu bikorwa uhereye mu byaremwe n'Imana. Kuko muri we arimo ibintu byose byaremewe. Abakolosayi igice cya 1 umurongo wa 16 cyangwa ibyahishuwe ibice 3 umurongo wa 14 ndetse na Yohana igice cya 1 umurongo wa 1 kugeza kwa 2. Kandi Kristo niwe utunze isi kandi byose niwe ubibeshaho. Abakolosayi igice cya 1 umurongo wa 17, Abaheburayo igice cya 1 umurongo wa 3. Niwe munzi w'abantu n'Imana ndetse n'ibindi bintu byose. Abakolosayi igice cya 1 umurongo wa 19 kugeza 20. Abefesi igice cya 3 umurongo wa 11. Kandi uwo niwe wagenwe kuba umucamanza muri byose. Niwe uzagucira urubanza kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana. Imana yashyizeho Kristo Yesu kugira ngo azacire abari mu isi urubanza. Tubibona Yohana igice cya 5 umurongo wa 22. Kristo yabaye igitambo cy'iteka kitatambiwe mu ihema ry'ibyo mu isi. Abaheburayo igice cya 9 umurongo wa 11. Ibyo byose ntibyandikiwe kutugusha neza gusa cyangwa ngo bibe inkuru zo gutekerezwa n'ubwenge bw'abantu. Si amateka yo gucungurwa kw'abantu, ahubwo byandikiwe kugira ngo bitumenyeshe ubukuru bw'urukundo rw'Imana kuri twe, kugira ngo mu gihe kizaza ibyo byose bigeze ku mwuzuro wabyo umwana w'umuntu azahabwe ubwiza. Imana ishimwe kandi yabicyura. Nshuti mukuru, ndashoje. Muri iki cyigisho tumaze iminsi twiga kirebana n'umuco w'Imana, uko Imana iteye iyo ariyo n'ibiyigize. Waba warungutse? Imana ishimwe. Niba utarunguka, uyu munsi fata icyemezo cyo kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe utaramwakira, kugira ngo ubwiza bw'Imana bugusange, uve mu cyaha ureke icyaha n'igisa nacyo, we gukiranirwa, kuko Kristo ari hariya nk'impano ikubereyeho hariya. Ni nka gift. It's a gift for you. Ahagaze hariya aragutegereje kugira ngo ubone ubuntu n'imbabazi, wuzure urukundo, ukunde bagenzi bawe, ndetse uhinduke uve mu byaha. Uwo ukunda ntumugirira nabi. Waba witeguye se gukiranuka? Ese waba witeguye kuba muri kamere y'Imana? Imana ishimwe kandi yabiye icyubahiro niba ufashe umwanzuro. Nawe muvandimwe wamaze gutangira urugendo, ukaba Imana wayumvaga kwa pasiteri cyangwa mu baturanyi, ndetse ukaba ushobora no kubusoma Bibiliya. Uyu munsi nizeye ko ari byinshi ushoboye gusobanukirwa, ariko nkasaba ngo Imana igusanga irusheho kugusobanurira kubw'imbabazi zayo, kubw'umwuka wera. Imana ishimwe. Reka songe dusoza. Ndagushimiye rero wowe wakurikiranye iki cyigisho, kandi reka dufatanye dusaba kugira ngo Imana irusheho kuzaguhishurira byinshi mu minsi izaza, kandi urusheho gusenga kugira ngo Imana irusheho kukwereka ubwiru bwayo, ndetse no kukubwira ibyo nge nk'umukozi wayo ntashoboye kuvuga. Imana ikugire neza.
Mwami Imana Nyiringabo, mu izina rikomeye rya Kristo Yesu w'i Nazareti, sengeye uyu uteze amatwi iki cyigisho mu izina rya Kristo Yesu w'i Nazareti. Musanga umugire neza, ndakwinyize kugira ngo muhishurire byinshi, ohereza imbaraga z'Umwuka Wera kugira ngo zimukoreho, ahinduke icyaremwe gishya. Washoboye gutangira urugendo, mukomeze umuhe imbaraga akomeze urugendo, ye gutsindwa n'amaganya y'isi, ye gusindishwa n'amaganya y'isi, hubwo ahagarare aguhamye yemye mu izina rya Kristo Yesu w'i Nazareti. Abazimu, abagome, abagambanyi, Satani n'abadayimoni bose batsindwe mu izina rya Yesu. Imyuka mibi, abamutega imitego bose batsindwe mu izina rya Kristo Yesu w'i Nazareti. Ndamagara imbaraga z'ijuru kugira ngo zitwaranire mu mitima y'abantu bumvishira ijambo. Data ndakwinginze, komeza uhishure byinshi birenze ibyo nge nahishura nk'umwana w'umuntu, ariko Data nk'igikoresho cyawe ujye ukomeza kunshoboza. Urakoze rero kuko ubyumvishije, urakoze yuko ubikoze, mbisabye nizeye zikubyumvishe mu izina rya Kristo Yesu w'i Nazareti, amen. Imana ishimwe kandi yabwe icyubahiro. Nshuti mukundwa, ndabakunda kandi nkabishimira. Nizeye ko Uwiteka Imana nabishima akabishaka, tuzongera duhure duhumeka twese umwuka w'abazima, kandi tuzarushaho gushyira hejuru izina ry'Imana, kandi tuvuga ngo Mana warakoze. Kandi koko ndagira ngo nkwibutsa akantu kamwe, nubona bwije bugacya, ntabwo ari uko wagize icyo ukora, ahubwo ni imbabazi z'Imana, ni urukundo rw'Imana. Ni Imana iba yashimye kukurinda, si uko hari umuntu n'umwe wabigizeho uruhare, ahubwo ni uko Uwiteka we ari hejuru yawe, arakwitegereza, azi ibyo unyuramo. Humura, mwiringire, azakurwanirira. Imana iguha umugisha. Ndabakunda cyane. Shalom, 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 shalom. Tuguhariye izina ryawe Mana, kuko wavuga ibyawe ntiyarangiza. Ibyo wadukoreye ni byinshi, biraturenze rero nkatwe abaririmbyi, tuzi uko twakuvuga. Uriya amen. Imana yacu ni ya Imana ikomeye.